Asyi, winyita Marine. Iri zina mpabwa si akazi, kandi yewe si ibigwa, ahubwo nuko nangaye atari njye wirangayeho. Ubuto bwambereye inguti, ikarita imbera nka matera. Nyamara iyo untera hejuru wagombye kungira juru, ugaterera agati mu ryinyo, ndushaho gusuhererwa. Rekera ukunsesereza, winyita akabuyera, amayibobo y'insurubuni, ngo ndi umwana wo ku muhanda, nkaho nabyawe na kaburimbo cyangwa se wenda rigore. Ariko ibi ni iki? Kirere iyo ntayo kirengera irenga uyireba, iminsi arimo ibi, rubanda baguha urw'amenyo. Kubaho byo ntabyo ari amabura rupfu. Umwana arya injangwe, injangwe zanze usangira n'imbwa, utaba n'imwe muri zo uri igisambo cy'umutima mwiza. Inzara igutema amara, uwabuze icyo arya we yarya umwanda. Ati nsase he cyangwa nsesere mu ikanifu? Ninjire he mbisa? Ninjirire inzu y'undi ni niba agafu nkajyane mu ikanifu. Nimbona kore nkozemo itabi, ndishe ubugara amazi, ntawe urwanira iby'undi. Nimbona uko nzazazanwa na ruhurura, nturize hepfo cyangwa ruguru, ntawamenya. Umbonye ndurumba ati dore iyo mbobo. Uwo natsa ko kurya nkurushyi cyangwa umugeri, nahindutse Marine. Dawe yaranyise Karine, mpawe amahirwe nanjye naba umuhire. Ibi ni iki koko? Ku myaka 7 nabaye kabuyera, ndi mbara ubukeye nari mujyambere. Winyita Marine, mfite uko natesetse, iminsi yanjye ibarirwa ku ntoki. Intobo zampindukiye intoryi, nanjye uwo mbonye simbyitaho, mpfa kuba mukanze agati. Iryo haho nibura iryo joro rimbera ihumure. Ruhurura yo gahura n'umugira neza niyo uhurizwamo bimwe mu byo nkeneye. Shenge ibyo bishingo bikambera ishimwe, mbihoramo ncagura, woshya amangazini nirenza kore, woshya urukweto. Ikiyobyabwenge cyari imari, wanakimpaye nanamugabira, nuko mbereye aho akaga kabaho. Njye umuswa dawa ry'abagore. Ariko ibi ni iki? Mbe mawe, ko nagucitse mbona agahinda karakwishe, ngata urukundo ngo ndeke utuze, ngaruke undebe urire utabazi. Erega ndabizi ko nawe unkunda, gusa nanone nawe uragowe. Dawe ducika yarabipanze, si ukudusahura, yasaga n'usarura, dusiga hanze tuba amacucu turacuya. Tukiri kumwe ntiwagohekaga, narayuraga ukambumba iminwa utihangana. Ibyo bindambiye mfata imihanda. Ubu mbonye wasuka amarira, nambara inshwabari, nabuze kivurira, nitwa Marine, nahindutse nta mutwe. Mbe mawe, ko ari njye mukuru, abankurikiraga wabahaye burereki? Ko wari nyiramiruhu uheka indahekana, wirirwa ubogoza, wararenze ihogora, yewe ugaca inshuro y'intica nikize, wayikobokeye ubara ubukeye nta n'uwakwikoza. Oh. Disi Marenge nawe niko yaje, gusa ibyo yewe si nk'ibyanjye. Wava mu ngaga ho mu ngaga, yafashe imihanda ngo abone agahenge, akira agahinda k'inkoni nyinshi yahoraga ahondwa, woshya umucakara azira ko yewe adahuje n'abandi se. Dore uyu Kabwera yabwerabwejwe n'ubupfubyi bwamwomye akiri muto, yabuze uwo atakira, akatisha umuyaga, ahungira mwa ruhurura, ahuriramo n'urungano rwabuze itaho. Ati tubane, bati yego, atangira ubuzima bwo kuba mu buzima. Mana y'u Rwanda, tabara aba bana. Rega aba bose bitwa inzererezi babonye kivugira baba abanyabigwi, bava mu byondo bakaba ibibondo, bava ku byapa bakaba indatwa, banaminuza bakaba intyoza, banatozwa bakaba intore. Aha ndeka mpinira aha, ningaruka nzahinura. Uwaguhaye niwe uguhata, ibi byo ni urusobe. Gusa icyo nsaba, bivugururwe, bavuganirwe, bahabwa icyo kurya cyangwa nibura aho kuba, banasubizwa mu ishuri, dore ko abenshi ari incuke. Ndumuruta sate, murabeho, muraguma utazi umutware mu mwana.